Wisa Juno ariko uvuga ngo ronyo ati mba mbona nje bifite ukuntu bisa neza ariko ndacyafite umutumirwa w'umunsi hano muri studio mite nsuza abantu banje barimo Kadafi ari Nyamirambo abantu barimo mama Hogoza ese muri tayari namwe misembatera akamo cyangwa se nzamuye ikiganza hejuru mu yandi magambo kugira ngo mukomeze mugerwe n'ibiganiro tuba twateguye cyane telefone hano ziba ari tayari hello. Hello, igende tayari nari mfite umuhanzi w'umunsi aracyahari. Hello, hello, izuba. Yes, ngaye nguko cyane, telefone ni nyinshi, ubutumwa bwo ni bwinshi, ariko reka mbanze mbigenze gutya kugira ngo ibintu bikomeze bibe salamara, si byose. Juno reka mbe mukwamye, reka mbe mukwamye kabisa. Hello. Yeah, ndakumva neza cyane. Mese neza pe. Ndabwo mu rwanda bana ari kutsinda bya atari. Wamwumvishe se? Wamwumvishe ma. Eh, wamwumvishe uri kutwumvira ese musaza? Cyahano hari rwamagana. Irwamagana. Eh. Eh, wamwumvishe fresh? Eh? Wamwumvishe neza uhise umuha amanota. Aya mana bije generation rongo arabata bya atari. Dura karirimbo ke nako. Okay, urakoze cyane. Okay. Indiri yaravuze gute ngo ruvuze umuhanzi gute? Eh wana garuka kuri microphone kabisa twongere twiganirire. Ugira gutya indiri turi kumva yitwa gute indirimbo? Yeah, hello. Hello.